Muragara SDA Church, hari korali yitwa New Jerusalem. Reka twakire perezida wayo, ariwe Eugene, adusangize amakuru menshi yayo, dore ko benshi mwakundaga no kumbaza amakuru yabo. Nguyu rero Eugene. Eugene, tuguhaye ikaze kuri US TV. Amazina ni Eugene Hatungurana. Bambarizwa mu ntara ya Murangara, itorero rya Murangara. Nkaba ndi perezida wa korali New Jerusalem. Yego, muri Yerusalemu. Yego, muri Yerusalemu nshya. Hanyuma abantu wabahaye se isura, cyangwa umuntu utazi New Jerusalem wasa n'umurangiraho gato? New Jerusalem ni korali ikorera mu itorero rya Murangara, ikaba imaze imyaka irenga 35. Ni korali y'ubukombe. Ikaba ifite ama audio agera kuri ane na video imwe na DVD imwe, ariko intego ni uko dushaka gukora indi biri vuba cyane. Harya buriya mufite indirimbo zingahe zigaragara z'amashusho? Indirimbo zigaragara z'amashusho zigera ku ndirimbo umunani. Hanyuma ariko hari haciyeho igihe nta video tubona, nta projet nshyashya twari turimo tubona. Bimeze bite? Ahubwo uhita uduha n'amakuru, abantu benshi bari kubyibaza. Yego, si ukudakora cyane, tubanza kwiyegisikiriza ku bakunzi bacu. Twari dufite projet y'urusengero runini cyane, runini cyane. Nkeka ko abajya basengera ku Murangara murubona. Ubu rugeze aho rushimishije, ndakeka tumaze kugera kuri étape y'uko twifuza gushyiramo amakaro. Icyo cyatumye korali itaboneka cyane. Ariko nko mu minsi ishize, nta kwezi guciyemo, hari igitaramo twari twateguye cya mass choir, twari twakoranye na sound. Abantu babonye ko umurimo ugikorwa. Cyabereye hehe? Ah, cyari cyabereye ku Murangara, cyari igitaramo cyiza cyane. Nahoze numva babivuga. Rero ku bakunzi ba New Jerusalem, ndakeka dufite indirimbo turi gushaka gukora vuba cyane. Nibikunda bitarenze uyu mwaka, dushobora kugira indirimbo imwe tubagaragariza, tukayishyira hanze. Muri uku kwa 12? Yego, mw'uku kwa 12. Amashusho, audio? Audio yo irimo iraninga, ariko n'amashusho nayo ni vuba, ndakeka bitari burenga ukwa mbere amashusho batayabonye. Hanyuma ubwo wari uvuze ko ubu mufite alubumu zingahe? Ubu dufite alubumu za audio zigera kuri eshatu. Ubu ni eshatu. Hanyuma noneho video, wari uvuze ko indirimbo zimaze kuba umunani. Umunani. Yego. Bo rero dusoza, niki wabwira abakurikiye US TV cyangwa Unity Star TV, ababakunda cyane n'abakunda kureba kuri YouTube channel yanyu? Wababwira iki Abakunzi ba dusoza? USTV n'abakunzi ba New Jerusalem, yo ugiye ku mbuga hose, kuri YouTube, kuri Twitter, kuri Instagram, Facebook, hose ubasha kubonaho ibikorwa dukora. Hose ni New Jerusalem? Ni New Jerusalem kwaya iriho. Iyo wanditsemo uhita ubibona. Ni ukuvuga ngo icyo twabwira abakunzi bacu ni ukubashishikariza gukomeza kureba ibihangano byacu, bagashishikariza kureba ibihangano by'andi makorali kugira ngo umurimo ukomeze kugera kure cyane. Kandi si twasoza nanone tudashimira iyi TV, kuko ifasha amakorali cyane cyane yo mu bice by'icyaro kugira ngo azamure impano, anagaragare cyane. Rero twababwira ko ibyiza biri imbere, twababwira icyari kiduhangayikishije ko ari inyubako y'urusengero, ariko biri kugera ku musozo. Ubu twababwira ko aribwo korali igiye kongera gukora bushyashya, kandi nkubwira ko na New Jerusalem Junior nayo uyu mwaka urarangira nayo hari ikintu yagaragaje ku mbuga nkoranyambaga. Okay, mufite na Junior? Na Junior nayo irahari kandi ikora neza. Yo bifite abaririmbyi bangana gute, Junior? Ah, ni benshi, ni benshi, bagera mu baririmbyi 45. Inkuru twebwe umubare si wawumenya uhereye icyo gihe twatangiriye, ni kera cyane, kuko nk'ubu nk'abayishinze bari mu Bufaransa, muri Canada, muri Benshi Amerika. baragiye. Abenshi baragiye, ariko icyo twishimira ni uko umurimo ugikomeje kandi ukorwa neza. Twari dusoje tutamamaje, ahubwo ubu uri gukora ibijyanye n'iki? Uzi ko nari Yego. mbyibagiwe. Murakoze cyane. Muri New Jerusalem. Iyi ni isoko rya Mubuga. Yego, iyi ni isantere y'ubucuruzi ya Mubuga. Ni isantere irimo itera imbere cyane, twashishikariza abantu bose kujya baza guhahiramo. Ibiribwa byose biraba cyane, urabona ko nk'aha ngaha ibintu by'ibishyimbo, amasaka, ibintu bijyanye n'imiceri, ibiribwa byose wabibona, n'iby'ubwubatsi n'ibya kinyarwanda hariya mu isoko naho biba birimo byinshi cyane. Twarangiza tubwira abakunzi bacu, cyane cyane abakurikira channel ya USTV. USTV. Ko bajya banyaruka bagahahira ku Mubuga. Ibintu byabo biba bihari kandi kuri makeya. Ahubwo uba uri kuranguza ariko? Tuba turanguza kugira ngo tubone uko umurimo w'Imana urushaho kugenda Ibishyimbo, neza. amasaka, byinshi cyane. Byose byose. Ibikoresho by'amagare ndi kubibona. Byose, ibikoresho by'ubwubatsi, by'amagare, byose biba bihari. Papa Shiro. Yesu, urakoze cyane. Yego. Wacu. Mukomeze kugira ibihe byiza, ndabashimiye cyane. Yego, murakoze.